hanyuma kuwa mbere turinjira n'izindi turaje kwinjira n'izindi no mu yandi makipe tuzagenda tugeramo ntabwo ari muri Rayon Sports gusa kazungu bantu bataza kwibwira ngo ni muri Rayon Sports hari nibyo tuzagenda tugaruka muri ekipe y'igihugu Amavubi byagiye biba abantu batazi yego kazo wavuze ikintu nanye numvise zo kirantungura Lamine Moore ngo ashobora kutagaruka mu Rwanda n'indi operasi iremereye nayo tuzajya wakara yambwiye ejo ngo AS Kigali ivumbura irimo gutunga ashobora gusubiza amafaranga y'iyo operasi iremereye cyane amafaranga yaguzwe nawe se kubera iki atagaruka none se bizarangira bityo ati oya ati biroroshye gusubiza amafaranga yaguzwe ariko akajya mu yindi kipe Lamine Moore ntago yishimiye kondisiyo abaye muri AS Kigali urabizi ko AS Kigali bashaka kumara amezi abiri bibaho cyane badahemuka ibyo bintu ntiyamenyere muri Yanga urabizi ko batanga ibice ibyo bintu ntiyabimenyere muri za Yanga ntibamuha yose sasa abakinnyi nka Lamine Moore baba pro wicyo akora n'iki kazo ahita kwiyaka agahita yigendera ubwo ejo nibishira na Rurangwa Mose ejo Rayon Sports nibishaka rwose iratsinda AS Kigali mu buryo bworoshye cyane bishira arabakambakamba na Mose nyine baraba bari aho ngaho bagwirirana ikibazo gikomeye harya na Rugwiro Elive ngo ni batatu nabo batatu nta gisubizo gihari nta gisubizo gihari nange niko namwe mu makuru ahari tutasimbuka AS Kigali tuzayinjira mu kuri andi na Robertinho yambwiye ati ubwire nungu ko Robertinho lisansi A yo muri Brazil yayibonye ni CAF B ntayo bya bayiha gaciro ka CAF B ntabwo yemerewe gutoza Champions League amarushanwa ya Afrika yemerewe gutoza amashampiyona yemerewe gutoza shampiyona burano kuvuga ngo shampiyona yacu cyangwa ya Tanzania ntiyari yemerewe kuyitoza ariko ubu yayitoza yo mu Rwanda nibyo ni ya Tanzania mu karere ariko ngo bitarenze mu kwa gatanu Seven mu dukire mu highlight za Youssef Dukomeze yego azaba yamaze kubona pro ariyo mpamvu ngo benshi bibagora Brazil bo ngo babemere kubera iki kibazo cya corona ko bashobora kwiga online ariko hakaba hari ameza abiri agomba kuboneka muri Brazil na moje se muri Vipers bizashoboka ati bizashoboka muri ndwa twarabivuganye yuko ngo icyo bamwemereye basabye perezida wa federasiyo ngo bakinanye umupira mu kipe y'igihugu baraziranye bamusabye kumworohereza mu gihe kipe z'ibihugu zakinye ashobora kunyarukirayo cyumweru kimwe cyangwa bibiri ariko akazagira ukwezi kumwe kuzuye azaba ari muri Brazil Iburayi rero ngo barabyanze atatu byibura ugomba kuba udatsimbura ibirenge burayi wiga pro ati niyo mpamvu ubona abatoza byabananiye niye kipe yakurekura amezi atatu ntibaho kipe yavuga ngo amezi reba urugero shampiyona irangiye mu kwa gatanu sibwo irangira yego mu kwa gatandatu ntuhari mu kwa karindwi ntuhari mu kwa munani ntuhari none si kipe ntukoze pre-season none si uzagaruka mu kwa cyenda nibyo uze gutoza gusa turebe aya makipe akomeye muri Afurika ibyo ntibibaho ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ntabwo biraguye kuko ngo ukwa gatandatu n'ukwa karindwi none uzaza mu kwa munani champions league itangira ikipe utateguye niyo mpamvu uyu munsi umutoza w'umushomeri ni ujya kwiga pro ko nta kazi afite ayo mezi atatu ariko iva sibwo buryo yize iva hari igihe ayo buryo yize ariko afite ajya kwiga muri Espagne ayibonye aragaruka buryo umutoza yamwirukanye gutya uzi ubwenge nyine ufite intumbero y'ejo hazaza yirukira kujya kwiga apro ayo mezi atatu yarangira akagaruka yifite ubwo rero nakari gaciyemo abantu bari bakeneye kumenya cyane ku rundi ruhande ikindi yatubwiye yego nta nubwo bihenze cyane kwiyandikisha n'amadolari 500 kwishyura cyangwa pro ni 2000 y'amadolari